Niyumvire maze unege amatwi ikibondo cyanjye, dore ubu ngubu maze gukura, reka nkwibwirire ibyo nkubwira aha, uzabyibagirwe, bizagufasha mu buzima bwawe, kibondo uramenye. Cyo mwana wanjye ngaho ntega amatwi, abantu b'iyi si turarushya. Cyo mwana wanjye ngaho ntega amatwi, abantu b'iyi si turarushya. Ubona mu mwanya uzaha yiruka n'imodoka, ukabona undi ahanyuze yiruka n'amaguru, ukabyibazaho uti mbese barajya he? Bareke bagende kibondo cyanjye uzabuhamenya. Cyo mwana wanjye ngaho ntega amatwi, abantu b'iyi si turarushya. Cyo mwana wanjye ngaho ntega amatwi, abantu b'iyi si turarushya. Ubona umugabo afite amamodoka, afite amazu, nyamara ukumva ariganyira avuga ngo arakennye, ukumva arabeshya, burya n'ababeshya, ahubwo ni uko ubukire bwo ku isi nawe ubugeraho. Cyo mwana wanjye ngaho ntega amatwi, abantu b'iyi si turarushya. Cyo mwana wanjye ngaho ntega amatwi, abantu b'iyi si turarushya. Ubona umugabo afite abagore batatu bane, nyamara akarenga akajya gusenyera mugenzi we, bakaba batanu cyangwa se barindwi. Ibyo byose biterwa no kwifuza kibondo uramenye. Cyo mwana wanjye ngaho ntega amatwi, abantu b'iyi si turarushya. Cyo mwana wanjye ngaho ntega amatwi, abantu b'iyi si turarushya. Cyo mwana wanjye ngaho ntega amatwi, abantu b'iyi si turarushya. Cyo mwana wanjye ngaho ntega amatwi, abantu b'iyi si turarushya.